Uvuga ngo iki? Njyewe nari ndimo mubwira nkumva barimo mbwira iki. Nasoni, ndabura nkubwira icyo nabura ikintu mubwira kubera iki ntamwisi. We, we, Ndakura, ndakura. Dima, ngwino. Bambaza iki? Ntanisoni. Umva nese amatwi bakuyeho. Umva, bayakuye, ariko nanjye ndamusebeje. Umva se, uko kwambika umuntu ubusa kuri ari umuntu Ngewe ibyo nkoreye ni byiza. w'umubyeyi. Umubyeyi njye birangiye, ntabwo ndi umubyeyi se? Ese buri urabona ari bibaye? Ndi umubyeyi, nawe ni umubyeyi. Kuko amarabitse, nanjye ngomba kumuharabika. Biri urabona ari byo? Nibyo. Bo Juma, reka nkubwire, ibintu ntabwo ari abiba, ariko nsoza ikiganiro byabaye bivamo rwose. Umugore muzima nta nubwo bazi no kumugurira igitenge kigaragara. Arara mu karingiti. Rebera. Amafaranga. Bamutwariye umugabo. Amafaranga yabuze nayo kugura igitenge. Bamutwariye umugabo. Nibatwara. Uri umugabo we n'indagasi. Ni ikibazo. Wajya umushimika ku ikariso ya se ukamugenda. Yashinzwe kumenya ibyawe n'umugabo wawe. Erega aho nta n'isoni wowe ufite. Ubwo se ntawe uravuga? Nshaka kumenya nyirawe. Era mwa mwana ne gufata neza abagabo banyu, namwe ngo iki? Umva ibyo. Uyu Byihuse. mugabo ni umugabo wanjye. Rebera ukuntu ameze nk'ingegera, usigaye yambara ubusa ku manywa y'ihangu. Mva se mwana, banza ubwire. Iki? Nyine hari ibintu byari byamfashe. Ahubwo nawe banza usobanure nimba ari njyewe. Gereza iyo bikwica, ariko ndanagukunda kuba nakwicishije. Ibintu byagufatiye aho waje ubona beshyize. Araje ahita nkira, ahubwo ni ibiki yari yanejeje? Ni biki? Keretse ababwiye bakwica ugapfa. Akitonde. Umva se, hagarara tutubwire. Umva. Hagarara. Hagarara. N'indaya nayo. Umva se. Iwanjye se? Jyana. Jya kuri telefone y'umugabo wanjye, ibyo byose afite agenda. Umva se. Komeza umanuke hepfo gato. Ira hano. Do. Hano iwanjye. Ndebera abagabo b'ubu ukuntu basigaye bateye ubusa ku muhanda. Uzapfurwa, uzapfurwa. Umva se. Namvire mu rugo. Witwirukane. Yenda umushyitsi ibintu n'ubundi byagiye. Shira hasi, Ry'amazi. shira kumena abantu amazi kubera. Umva we, twagera nawe. Niba na kuri uriya mugabo Unananiwe wawe. gufata neza umugabo wawe rero nawe. Niwe ubishoboye rero. Ese ni ibiki ntabishobora? Byo kurwana mu byaha. Nta n'isoni. Ahubwo mvira, mvira. Wibeshe usumura Iwanjye nakura, njye mvira iwanjye. Mana, ndakwica ku mugabo Njye wawe. mvira iwanjye. Uramushaka kuko umutware. Sohoka, genda, mvira hano. Umva mani, icyo twashaka turakibonye. Namvire hano igihe. Reka tumuvire mu rugo, hasigare amahoro. N'ubundi ntiwamenya, wabona bazanasubirana. Imbere. Noneho rero mureke tubwire. Igendere rwose, wigendere. Umva, mume inkweto zanjye. Maze ujye ufata neza umugabo wawe nawe akamugutwarira. Wowe ubizi, umugumane, ndamuguhaye. Akira, ubusizi ni inkweto. Ndamaze yazi ndamugurira inkweto nziza gutya se kandi baramutwaye? Niba ari umugabo wawe, uzamubwira kugura udukweto. Amaze iminsi ingahe hano? Amaze icyumweru adataha mu rugo. Ajya hehe? Hari Mwese ababuranye mvuga ko n'umuntu Ari wamuhaye kwihabara. keya Mwavugana kuri bihagije. Ariko nanjye Nawe rero iyo muraza ngo ibi n'ibi, ibi Mwavugana n'ibi kuri wose telefone. ubwo Twavugana kuri telefone, namuhamagara nanjye itaba, akanyura SMS ngo ndi mu kazi kenshi, kumva ari kumwe nyine n'indaya. aba ari mu kazi nawe se si akazi nyine? Akazi ko Ubusa guhangahe? Aba akazi. gupfubura. Arayampa amafaranga. Agenda tunga. Wasanga Ahubwo yakwishyura. yagenda. Twigendere mani, icyo twashaka Witera si itugasi tukibonye. hano mu gipangu. Twigendere. Reka nibarize iyo akabazo kamwe. Tugende. Sawa, cyo kudukurikaho. Ahubwo nawe genda, kurikira n'uwo mwazanye. Ariko reka nibarize ngo yumva amaze iminsi ingahe aha? Amaze icyumweru. Mbese wari uzi ko nta mugore afite? Reka reka, ntabyo nzi. None se ko ari inshuti yanjye? Kuva ryari inshuti yawe? Yazakwiyubakira urugo hano. Turakundana. Azakwiyubakira urugo hano. Twiterera akabariro, nta bintu. Mbonye banafite n'umwana, ahubwo yabyaye n'undi mwana hanze, nta n'ibyo nzi. N'ubu se Nta n'ikibazo ariko kiba kibirimo. Ahubwo uyu nguyu sinzi aho aturutse, kuza ngo uzi ko afite umugabo umugore wiwe se? Ntabyo nzi. Ni uko nguko nawe wabibonye. Nuko nabibonye. Ubu se ubyakira ute? Yenda ko njye niyakiriye nyine, numvishe ko kamifata Ubwo nk'uko nyine tuzajya mfakaye. tumusangira. Ngira ngo mwasangire nawe, jyana. Tumusangira. Jyana. Tuzamusangira. Ntabwo Eh, jyana. tuzajya Ntabwo tumusangira. tuzasangira. Azajya aza Jyana. iwawe, n'umufata neza nuko Oya, n'umufata oya. nabi azajya Ntazanagaruke. Ko bagufashe wonyine nyirawe, ubu ugiye guhita uhinga ufata izenga. Njyewe se? Ubu nyine kubera ko mbimenye ndako ari umugore wiwe, usibye ko ntazi nimba ari we Ariko cyangwa ari umugore indaya utanatinya ntabwo kamera. mbizi. Yesu, ureba ukuntu yirirwa yambaye. Ibyo se ni ibiki? Uyu mwaka gusa ariko n'ubundi byarangiye. Abagore Wowe, nk'aba ngaba tugomba kubatesha ugiye agaciro. Uramuvaho, uramumurekera cyangwa biragenda Ntabwo bite? nari mbizi, gusa nyine ndabimenye yuko Bwira ari abantu umugore badukurikiye, wiwe. urabigenza ute? Ndamurekera, none se ko nsanze yuko nyine ari umugabo wiwe banabyaranye, N'ubundi ntiyabura bagize- n'uwatwara. Igihe icyo ubwira uyu muntu rero, igihe icyo ubwira uyu muntu Ikintu namubwira watwaye nyine ni umuntu. ukumwihanganisha no kwihangana, ko ntabwo nari nzi yuko afite umugore, afite n'abana, Nta n'imbabazi ko umusaba nanjye se? mbonye antera aza mu Nta n'imbabazi umusaba? Niyihangane. Niyihangane, uvuga niyihangane. Niyihangane. Urumva madamu? Nagaruka se uzamwakira? Nagaruka? Umugabo, uriya mugabo. Ese si amafaranga se aje? Ntabwo namuhereza. Yego. Ako nyine ihangane. Umugabo wanjye yaguragamo indaya n'abeza. Igira ahangaha. Ihangane. Oya. Ese ubu ngiye Jyana. tumaranye, ko nari nzi yuko ari njye mugore afite, ko ari njye akunda, ntabwo nari nzi yuko afite umugore. Kazana Ariko ikofi wenda Ubwo se wabonaga amaze ikindi cyumweru adataye iwawe, wumvaga ko ari? None si we nari kuzabyereka yuko afite iwe? Ntabyo nari Nawe bubone. nk'uko yabwiraga ngo ari mu kazi, nk'uko yabimbwiraga nawe None se niko ntiyakoraga yakubwiraga. akazi? Yakoraga Ubwo akazi mwakoraga ariko kari kabatunze. Ubundi ko numva uri kwiyabuza amagambo menshi. Byambabaje. Hari umugabo wawe waje kumutwara. Oya, wowe uri kumbwira ko umukenera azana amafaranga uzamwemera mutware. Amafaranga undi ntayo yari akimana, we yayahabwa, mutware. Wowe n'icyo ubivugaho? Njyewe icyo nabivugaho ni uko nyine menya ukuri, kandi uriya mugabo si nyina mukeneye, nta si nyina no kumutekereza. Ugiye kumwirukana se cyangwa ugiye kwahukana? Nta nubwo yagerera mu rugo. Ni urwawe se cyangwa ni urwe? Ni urwatwembe. None se kuba si afite urundi rugo ararusubiramo cyangwa ashaka urundi yinjirira, nk'uko nuko nizo ngeso. Gato gato. Wowe uri kuvuga ngo iki? Njyewe nari ndimo mubwira nkumva barimo mubwira iki. Nta soni, ndabura nkubwira icyo ntabwo ikintu mubwira kubera iki? Nta n'isi. We, Ndakura, ndakura. Ndima, ngwino. Bambaze iki? Nta n'isoni. Umva nose. Amatwi bayakuyeho. Umva bayakuye, ariko nanjye ndamusebeje. Umva se. Siko kwanga umuntu gusa kuri ari umuntu Njyewe ibyo nkoreye ni byiza. w'umubyeyi. Umubyeyi njye birangiye, ntabwo ndi umubyeyi se? Ese buri urabona ari nk'uburwayi. Ndi umubyeyi, nawe ni umubyeyi. Uko amarabitse nanjye ngomba kumuharabika. Biri urabona ari byo? Nibyo. Bo, Juma, reka nkubwire. Ibi ntabwo nabiba ariko nsoza ikiganiro bivamo rwose. Ni umugore muzima, nta nubwo bazi no kumugurira igitenge kigaragara. Arara mu karingiti. Rebera. Amafaranga Bamutwariye umugabo. Hasi yabuze nayo kugura igitenge. Bamutwariye umugabo. Nibatwara. Uriya mugabo we ni ndagasa. Ni iki urenzaho kuri ibi ubonye? Icyo ndenzaho ni uko nihangana, nta n'ikindi. Ubu Ibyo ihangane. birahagije. Ibyo Kandi wakoze kuba Iyo wamfashije. nshaka kwereka abantu nabiberetse gahunda ya nyuma y'izindi gace gace, kuko bisanzwe ni nkokora n'ikiroso ciao ciao, ndabemera cyane. Juma niwe wihishe inyuma y'aya mashusho, ewana turi kumwe.